Naritegereje sanga inkomoko yo kurushanwa kose ari imbaraga zo kwifuza n'ishyari. Byanditse mu gitabo cy'umubwiriza igice cya kane umurongo wa kane. Ubuzima bw'umuntu wese bugira ikibugenga. Ubusanzwe kugenga ikintu no kukiyobora ukagitegeka ukereka inzira yacyo. None se ubuzima bwawe bwo bugengwa n'iki? Kera hariho umugabo wabayeho umuntu umwe 12 za Yesu. Ni warushaga abandi akarangwa no gushotorana, akiyemera, akagira ishusho ryo gusobanukirwa vuba no gushyira mu bikorwa, akarangwa no kwihorera atazuyajije. Yakoraga amafuti kenshi kandi bihe byinshi yaracyahagwa, ariko akaba umunyabuntu mu byo kubabarira. Mu mwuka wo kwihangana n'urukundo rwihariye, Yesu akabikora ashaka gucogoza kwiyemera kwe ndetse no kumuyobora, amwigisha kumvira, kwiringira no guca bugufi. Mu buzima bwa hano mu isi, umuntu agira urugendo agomba kugenda. Rushobora kuba rugufi cyangwa rurerure, ubuzima bushobora kuba bwiza cyangwa bubi. Uko byagenda kose, inzira ya muntu igomba kubera abandi inyigisho mu buryo rwa gihumeka. Kujya mu ijuru ni urugendo rwo mu bugingo, bisaba umunsi ku munsi kumenya aho umuntu avuye kugira ngo amenye yajya. Ibi byose iyo bifatanye bikora amateka. Aya ni amateka ya Simoni Petero. Iki ni ikiganiro Isi n'Ibihe. Bahaye ikaze. Simoni ni mwene Yona cyangwa Yohana, akavukana na Andreya murumuna we bavukiye i Betsaida mu mujyi wa Kaperinawumu mu majyaruguru y'inyanja ya Galileya, hari mu bwami bw'Abaroma, ubu ni mu gihugu cya Isirayeli. Aba bombi bari abarobyi. Ubwo Yesu yari arimo agendagenda ku nkombe y'inyanja ya Galileya, nibwo yabonye aba barobyi bombi bari abavandimwe, Simoni na Andreya, bariho bajugunya inshundura zabo mu nyanja baroba. Arabitegereza, arabaganiriza bidatinze. Nyuma y'igihe runaka bamaze kwibwirana, Yesu abasaba yuko bamukurikira. Agira ati, nimunkurikire nzabagira abarobyi b'abantu. Ako kanya basiga igicundura zabo baramukurikira. Uwari Simoni ahindurirwa izina yitwa Petero. Niwe ntumwa ya mbere yabanje gutoranywa na Yesu. Yaje no gutorerwa kuba umutware w'intumwa zose. Yahawe isezerano ryo guhabwa ifunguzo z'ubwami bw'ijuru. Icyo Petero aboshye munsi kikazabohwa no mu ijuru. Petero bisobanuye urutare. Yesu abwira Petero ko ari we buye ry'ifatizo, urutare rutanyeganyega zubaka ahitorero rye, ku buryo n'ububasha bw'ikuzimu butazarinyeganyeza. Petero yahoze ari umurobyi mu nyanja ya Galileya. Yari umugabo wakundaga gukora gusa utarajya akayishyura imisoro ya leta, ku buryo ubuzima bwe bwa buri munsi yahoraga kwepana n'uwari ushinzwe gusoresha imisoro mu baturage, ariwe Matayo. Rimwe na rimwe bakamufata agafungwa, ariko akajya muri gereza abanje kurwana n'abasirikare. Kubera akarimi karyohere yagiraga, yabanzaga kubatera injuga akabumvisha uburyo agiye kubishyura amafaranga yabo. Bidatinze bakamurekura, arayahiga biranga, bigera n'aho atangira kugurisha urwo yari atunze, duke akuyemo akatujyana mu rusimbi kugira ngo arebe ko yakongera amafaranga. Iyo wamuryaga yaragutegaga ubundi mukarwana, bikarangira yakwatse. Mu gukurikira Yesu, yamukurikiye azi yuko azamukuraho amafaranga yo kwishyura imisoro. Ntibyatinze igihe kimwe ubwo Yesu yari arimo kwigisha mu isinagogi y'i Kaperinawumu, yitegereje Petero abona ko ahangayitse cyane, aramwegera amubaza icyabimuteye. Petero amwerurira byose. Yesu amaze kubyumva barahaguruka we na Petero bajya ku nyanja. Abwira Petero ati, jugunya inshundura zawe mu nyanja. Maze Petero aziroha mu nyanja, azamuye azamura amafi menshi cyane, babonayo bishyura ya misoro yose. Amafi aba menshi aranasaguka, amwe barayagurisha. Bidatinze buri umwe wese Petero agiye ahemukira, agenda amusaba imbabazi aranamwishyura. Bitangira gutangaza abantu benshi. Kubera umwete Petero yagiraga akagira ishyaka, akaba umunyabwenge, akenshi Petero yabaye iruhande rwa Yesu. Mu bigishwa bose niwe wari inshuti magara ye. Nubwo rimwe na rimwe Petero yajyaga akosa, naho yaje kwihakana Yesu inshuro zigera kuri eshatu, avuga ko atamuzi. Barabanye mu buzima bwose ndetse no muri gereza. Mu ngendo yagiye akorana na Yesu yamwigiyeho byinshi. Akenshi Petero yajyaga atungurwa n'ibintu Yesu yakoraga, nk'igihe Yesu yagaburiye abantu babarirwa mu bihumbi mu buryo bw'igitangaza. Igihe abigishwa be bakoraga urugendo rwo mu mazi, hakaza umuhengeri ukuzura mu bwato bwabo, bamwe bakarohama, bagatabaza baha magara Yesu ngo azabakize. Yesu yaje agendera hejuru y'inyanja abakuramo. Petero abibonye aratangara, nawe ashaka kwigana Yesu, biranga yongera kurohama. Ibi byasigiye isomo rikomeye cyane Petero ryo kwizera. Ubwo Yesu yari yicaranye n'abigishwa be, haje ikivunge cy'abantu benshi baturutse imihanda yose, bagenzwaga no gufunguza ibyo kurya. Yesu agahitamo kubabwiriza ibyerekeye ubutumwa bwiza. Bahise bigendera kuko bari bakeneye ibyo gushyira mu nda. Yesu abibonye bimutera urujijo, maze abaza abigishwa be 12 ati, mbese namwe murashaka kwigendera? Bose batinya kumusubiza. Petero utaratinyaga Yesu gusa akamwubaha, yarahagurutse n'umujinya mwinshi mu mvugo yuje agahinda, amusubiza agira ati, mwami twagenda dusangane? Ni wowe ufite amagambo y'ubuzima bw'iteka. Kuri uwo munsi Yesu akomeza kwibaza ukuntu abantu bose bagiye bijujuta bavuga ukuntu atabakora ibitangaza ngo yogere guhaza inda zabo, bigatuma bamusiga imusozi hamwe n'intumwa ze. Biramujija, bimubera urujijo kuko bamwe batari bazi uwo ari we n'icyamuzanye. Ibyo bimutera kongera kubaza intumwa ziwe agira ati, abantu bavuga ko ndinde? Yesu yashakaga kumenya ibyo ababaga bamuteze amatwi batekereza
batekerezaga bakurikije ibyo babaga bumvise cyangwa ibyo babaga babonye. Abigishwa ba Yesu basubije icyo kibazo maze basubiramo bimwe mu bitekerezo abantu bari bafite ku birebana na Yesu. Bamwe bamusubije ko ari Eliya, bakongera bakamugereranya na Yohana Umubatiza cyangwa umwe mu bahanuzi be, ariko Yesu yashakaga kumenya ibirenze byo. Maze Petero arongera arahaguruka aramusubiza agira ati, uri Kristo umwana w'Imana nzima, niwe Mesiya. Maze Yesu ashima Petero kubwo kwitegereza no gutekereza neza. Izindi ntumwa zimenya yuko ariwe mwana w'Imana kandi ariwe Mesiya zigwa mu kantu. Uwo Kristo ni ubuhanuzi bwa kera bw'isibuye ry'ifatizo ryanzwe n'abubatsi. Ibyo Petero yabigaragaje avuga ko Yesu ari Kristo. Nyuma yaho yahaye Petero inshingano z'ingenzi muri iryo torero. Ntiyahaye Petero ububasha bwo gutegeka izindi ntumwa gusa, yamuhaye ifunguzo z'ubwami bw'ijuru. Mu ijoro rimwe mu gicuku abyutse intumwa eshatu muri 12 arizo Yakobo, Yohana na Petero, bajyana ku musozi muremure Hermoni. Abasigaho yigira imbere ho gato arasenga, biratinda bigeraho abira ibyo yabyivanze n'amaraso. Ba bagabo yajyanye n'abagatutsi karabafata. Ako kanya habaye ikintu gikomeye cyane cyatumye ibitotsi bari bafite bishira. Bagiye kubona babona Yesu atangiye guhindura isura, mu maso ye hatangira kurabagirana, agira umucyo mwinshi nk'uw'izuba, imyenda ye ihinduka umweru urabagirana. Mu nyuma hagaragaye abantu babiri bahagaranye na Yesu, umwe agereranywa na Mose undi akagereranywa na Eliya. Abo bagabo bavugaga ibyo kugenda kwa Yesu byagombaga gusorezwa i Yerusalemu. Haca akanya Yesu yumva urusaku rw'abasirikare n'imirindi yabo bari baje bari kumwe n'umugaragu w'umutambyi witwaga Maruko, bari kumwe n'intumwa ya Yesu yitwaga Yuda. Bari baje kujyana Yesu mu rukiko rw'i Yerusalemu kwa Pilato. Yuda yanumwa ya Yesu yegera imbere asoma Yesu. Akimara kumusoma, abo basirikare bamenya yuko rewe bashaka bari barangajwe imbere na Maloko, baramufata baramujyana. Zimwe mu ntumwa za Yesu zigira ubwoba, maze mu buryo bwihuse cyane Petero utaragera ubwoba akura icyuma mu rwubati rwacyo arwana n'abo basirikare, ati mu gutwi k'umugaragu w'umutambyi Maloko. Ugutwi kwiwe kuratakara, ahita ahindukira abwira Petero ati, subiza inkota yawe mu rwubati rwayo. Ako kanya Yesu ahita atora ugutwi k'uwo musirikare agusubizaho. Yatangiye kubwiriza nyuma y'urupfu no kuzuka kwa Yesu. Atangira kuzura umwuka wera, akora ibitangaza byinshi, azura abapfuye, akiza abarwayi. Mu mwaka 64 Abaroma bahize hasi hejuru ubuzima bwa Petero, kugera mu mwaka 68 aho yafashwe bakamucira urwo gupfa abambwe. Wakabyanga agahitamo yuko bamubambacuritse, kuri we ntacyo yaragisigaje. Yagiye yizeye ijuru asanga Yesu mu bwami bw'ijuru nk'uko yabisezeranyijwe. Mwakoze kubana natwe muri kino kiganiro. Icyo uyu munsi naho tugisubiki. Ngende Hakizimana Emmy.